Umva, ni wowe, ni wowe, nta wundi muntu kabisa, ni wowe. Iki se? Ni wowe wantwariye inzoga, ni wowe. Inzoga se ntibikira? Umva, nta bintu. Jesus. Kino kintu bitigikira, nk'iki kintu kimubitigikira, nk'iki kintu kimubitigikira. Reka ye. Mukayitasa yakishije, naguma gukubita nkagukura n'amenyo, wowe untwarira inzoga. Turashiteka ngo ibintu witende ngo wanywera inzoga. Utamwica amana. Wamuzira, wamuzira, wamuzira. Ahubwo we va mu nzira. Uva babwira, uva babwira. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Agacupa ni keza yewewe, agacupa ni keza, agacupa kandutira abana, kandutira umugore, kandutira ibirya, agacupa sha. Mayi, uramenyera ako kantu ni kabi. Disi we, nzahora nkunywa paka no mu ijoro, nzajya yongeye nkunywa, nzajya musingiza uko mbyutse, uko ndyamye, agacupa. Ariko Mana yanjye, karengetse noneho abajama baba bakenze bagiye bagakubitamo ibintu by'imijyi, ibyuki bitonore. Ariko Mana yanjye, akaba kameze nk'igikobwa gifite amabuno. Agacupa uri cyiza, nzakunywa. Umugore wanjye ngo yaragiye, uzagwa iyo sinzaza kugutora. Icya mbere ni uko nifitiye agacupa. Ariko si uyu munsi, uyu munsi ndajya kunywa hehandira, ariko ndaza gutambika hirya iriya, ndajya bankubitiyemo ibindi bibuni byinshi. Njye ninywera inzoga. Ubundi irindi ryo joro bavuze, bari baraga bavuga ngo ijoro ngo rizaba, ubu ryarageze, igihe ryangereyeho. Ahubwo reka mpige akandi gacupa nzane sukemo, noneho rube rwisi nirirwa nk'umunsi wose. Mbega agacupa, Mana yanjye! Rwose ngiye kureba bica mu kwaha, ndebe ko aricyo yamarira pe. Ndi kurota sha, nta nubwo nirwa nkusubiza bica mu kwaha. Icya mbere ni uko icyo nashakaga, ndakunywa wa nzoga. Ariko Mana yanjye we, ahubwo se nanibagiye inzoga yanjye. Ariko Mana yanjye, y'izina juru bakuru, ubu ngubu ni nka cyane kintwara inzoga koko. Mana yanjye, ubu cyane icyaka mfite kuko kiri bukunde. Ariko ngubu ntwara inzoga ubwo ngubu yashakaga iki kwera uyu munsi? Nk'amana washakaho umuntu yifitiye icyaka, abyuka nk'icyaka mu gitondo, none ubu ngubu utwara inzoga. Ubu se none kuko ndi bunywere iki uyu munsi, kuko nifitiye icyaka? Mana yanjye we, ntabwo iyo barenzanga uko biri kose, ariko nimufata mwana yize ndamukubita, nubwo nasinze ndamukubita, uretse ariko kirama nacyo cyoga kiba kirimo kineza gusinda. Reka ye. N'imiti ntibayifata. Ni wowe, ni wowe, nta wundi muntu kabisa, ni wowe. Iki se? Ni wowe wantwariye inzoga, ni wowe. Inzoga se ntibikira? Umva, nta bintu. Inzoga se ntibikira? Kino kintu bitigikira, iki kintu kimubitigikira, nk'iki kintu kimubitigikira. Reka ye. Naguma gukubita nkagukuramo amenyo, wowe untwarira inzoga. Shareka nyene nigurunura untwarira inzoga, ubwo wose ndi bufate ndarutimbagura, uretse ruhambo nashaka. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, urimo Satani sha. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. No. Inzoga yanjye, Mana, inzoga yanjye, inzoga yanjye, nca ndica umuntu byakabije. Jesus. Mana yanjye, inzoga yanjye sha, inzoga yanjye kwani, inzoga yanjye, inzoga yanjye. Kweli mwana, mva mwana, mva mwana, basubwire mwana. Akoze ko muri rakaza hejuru inzoga yanjye mwana, nashaka inzoga yanjye mwana. Nashaka inzoga yanjye kabisa. Nashaka inzoga yanjye mwana. Nashaka inzoga yanjye uri kumva mwana. Nashaka inzoga yanjye mwana. Mbwa. Akoze ni kutavuga. Ubundi kutavuga bundi. Nashaka inzoga yanjye mwana ngiye. Nashaka inzoga yanjye mwana. Ntabwo uri kunyuma kandi nashaka inzoga yanjye. Uri batukanywa inzoga kweli. Urumva kandi. Mugabo wawe kuzisanga umuntu yibereye mu muhanda ngo inzoga inzoga inzoga, njye twanywanye nawe kandi ibyo nkubaza. None se yandi mwenda kubwira. Twanywanye nawe, twanywanye nawe. Ariko Twanywanye nawe. Nawe bantu. Ujya ndakubaza, twanywanye nawe. Nawe tuza bantu. Tuza. Ndikwenda banza umukino gushakira. Tuza nyine, inzoga zawe zigenze gute? Ujya urajya hehe? Urajya he? Twanywanye nawe njye. None se njye twanywanye nawe? Mbwiza ukuri, njye twanywanye nawe? Wenda nuko isi utangira kunkubita utazi ukuntu ibintu bimaze, urumva. Byagenze gute? Umuntu wanywereye inzoga ko ntabwo ari Vuga wowe uri pe, ntabwo ari poze, wowe. vuga neza. Ndi kukubwira abanywereye inzoga, urumva. Bazinywe turi kumwe, bazinywe turi kumwe. Oya, ntabwo mwanywe kumwe ngo ndeka nigende. Nese urajya hehe? Urabanza jya hasi kwanza, jya hasi. Jya hasi. Mayi, uramenyera ako kantu ni kabi. Nese ubwo we uraza ufata umuntu yibereye mu nzira ari kwigendera ngo Byageze, ntabwo nzi kuri ikirundi kwe, ntabwo nzi kuri ikirundi. Ni ikirundi wanyweye mu Burundi nzara mu Rwanda. Jya hasi, nyarutse ubwo buryo nawe. Urasema ako rero nawe wabonye ko ufite Umviriza. akaboko. Sha, nkubwire, njye nta myumvikano hano irimo. Jya hasi. Nawe wabonye ko ufite Nyarutsa. wabonye ko ufite akaboko Jya rero nawe nyarutsa. Wa mugabo, jya hasi. Jya hasi. Njyewe na Sha, uraza usanga abantu bahagaze mu ibarabara ukabahagarika ngo inzoga, ngo inzoga. Ntabwo nzi ko uri umurundi. Nzi ko Okay, abarundi bambaraga mbese umurundi gerekaho umubyeyi wa comedy, umurundi yavutse kubona koko nako iwawe ukumviza kamwe, sibyo? Mwebwe muri mu biki? Ugasanga Njye ndakubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Uyu niwe njyewe nywera inzoga. N'uyu nguyu. Wowe uranywa inzoga kandi wowe nirirwe niri kunywa inzoga urayicura kandi. No. Turashiteka ngo ibintu witende ngo nakuntu wanywera inzoga. Yawe. Utamwica amana. Yawe. Bamuzira, bamuzira, Abantu mwene. Njye kibazo kikanywa inzoga kiye, kibazo kikanywa inzoga kiye. Umva, ahubwo we bamunzi, wewe bakamubwira bamuzana udashaka gukora. Yewe we, yewe, uzi ko ibintu Inzoga yanjye nda bya bintu biri seri, yasigaye bya bintu biri seri. Umva babwire, umva babwire. Mutabara, abantu baricaye we, baricaye, baricaye. Ariko se ubundi wabareka ko n'ubundi ibyo mu Rwanda nabimenyereye, babona bapfa n'ibindi, reka mbareke nibashake bicaye. Mera nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.